Mucyongereza turwita infatuation love. Aho umusore agenda akareba umukobwa akareba ukateye akareba ukameze yarangiza akavuga ati uyu mukobwa yewana ni mwiza ngomba kumukoresha ngomba kumugira uwanje nkamwigarura nkamurya umutima ewana nkamugira nk'igikoresho cyanjye guys ibyo bintu ntago ari byiza uwo mutima ni mubi nabakobwa barabigira akaba yaza akareba umusore agabati umusore afite akazi keza ni bogal ni gentleman cyangwa afite amafaranga ati rero kugira ngo mbe nabasha kurya ari amafaranga ye reka mwikundishweho reka mubese ko dukundana hanyuma ngira access kuri ayo mafaranga ariko hanyuma nzishakira undi byagiye bibi inshuro nyinshi twagiye twumva ingero z'abasore bagiye biyahura cyangwa se bakica abakobwa bagenzi babo hari nk'ingero nzi cyane aho abasore bakunda abakobwa yamara kumukunda akavuga ati njyewe bite n'urwo ngukunda ngiye kukwitaho buri kimwe cyose utimbaze. The bill is on me, all the bills is on me. Sibyo ati fakture yose nzayishyura. Benshi bagiye barihira abantu makaminuza twagiye twumva izo nkuru. Akamufata kamwe ati jya kwiga akamurihira avuga ati you are my future wife. Tuzabana bikarangira nabibayeho. Abasore namwe nuko. Ibi bintu umuntu abiterwa n'iki mureke tugende tubiganira ariko tunaje inama buriya byaba byiza turetse akantu kamwe ndi kugira inama abasore cyane cyane n'inkumi mutarashaka gufata umuntu ukamwizeza urukundo kandi ubizi neza kutamukunda rwose ntagari byiza birangira nabi uhari abantu banze gushaka kubera ibyo bahure nabyo mu rukundo hari abantu banze kujya mu mundo abafite icyo kibazo cya depression yahora nubwo bavuga ati se umuntu twakundanye bwa mbere arabarakareba akavuga ati umuntu twakundanye bwa mbere yaraje rwose anyereka ko ari umwana mwiza anyumvisha akankunda byanyabyo akanabinyereka nanjye ndamukunda mwimariramo umuha umutima wanjye wose hanyuma nyuma aho kugira ngo abifate nkaho rwose ibyo nakoze ari urukundo abifate nkaho namugira icyizere namugira ahubwo yagihinduyemo ubugoryi yambonyemo ubucucu iya ni amakosa abantu bari mu rukundo bakunda gukora yaba abakobwa n'abahungu ku mpande zombi ndakoma urusyo nkome n'ingasire aya makosa murayagira umuntu yakwereka akakwitayeho uraje umugana umubwiye icyifuzo cye aguteza amatwi aguha umwanya we mbese aguhaye buri kimwe cyose bigeze nubwo yemera kuba yafata risque akaba yasiba akaza kukureba akaba yabura mu rugo iwabo akaza kukwitaho akaba yafata amafaranga yari gukoresha ikindi akayagutakazaho akaba yafata amafaranga yari gutungisha umuryango yari gukemuza ibibazo by'umuryango wowe akayakuzanaho warangiza ukaguha umwanya ukakwitaho ukakwereka ko muri kumwe nyine wowe ukamwereka ko adatekereza basore namwe nkumi ibi bintu ni umuco mubi muwucikeho hanyuma n'ibindi mwigize mwihaye ngo abakobwa bose nibabinga abahungu bose ngo bose babaye birara ngo byagenze bite nabyo ibyo mubivemo nago imyitwarire y'umuntu umwe isobanuye bose nago isobanuye bose n'ubu umwana mwiza ukamubera mwiza nawe azaba mwiza mwige gukundana mwige gutanga ibibera mu rukundo urukundo rwanya rwo rurihangana rurababarira kandi rugira gute rwita kuri buri kimwe cyose kigendanye n'amarangamutima y'uwo uyerekejeho cyangwa se uyakwerekejeho niba umuntu akweretse akakwitayeho wibifata nk'aho byabuze abandi ajyaho niba umuntu akweretse akakwitayeho guys turi kuganira kandi ndi kugenda nabigarukaho namwe abantu bakuru mumurikiye muri kano kanya mumfashe namwe twandike muri comment mumbwire mubabwire mukosore runo byuruko rw'ino minsi niba umuntu akweretse akakwitayeho please wimukinishe niba wumva nawe bizagera ufite undi mubwiza ukuri mubwira ati ngereka nkubwire urashaka dukundane ariko nje nabyo urukundo ndimo wimubesa ngo mukundane kuko ukeneye amafaranga ye wimubesa ngo mukundane kuko ukeneye kuryamana nawe oya bumunyakuri itoze kumunyakuri kuko nibyo bizakugira umugabo wa nyawe nibyo bizakugira umugore w'ejo hazaza kandi mwiza ukwiriye umuryango nyarwanda none se nizihe nyungu ziri mukwirirwa ukinisha imitima y'abandi bana hari ukuntu mubafata aracyari mutoya nibwo akiza arangiza mu mashuri ye cyangwa arakiga kuko wenda uwo umaze gusobanukirwa isi yo hanze atangira kumujyana mu by'urukundo bwa mbere nabyo mu bwa kabiri akakumva ariko wambona amaze kuhagera ukahita umukora ibya ndirimbo ya King James hari indirimbo King James afite yavuze ngo wanzanye mu rukundo ubonye mageze uransiga iyo ndirimbo murayizi ngo ya magambo meza asize umunyu wambwiraga yagiye hehe why eh hari indirimbo P
baba yaririmbye avuga ngo Veronica Veronica ko wakonje sibyo why ibyo byose nuko birangira reka rero basore namwe nkumi mu nkurikiye muneza amatwi muri kano kanya ndetse muri no gukurikirana kino kiganiro dusoze mbagira inama kandi tarakabwa inama y'akagabo niba wumva umuntu utamukunda byanyabyo wikwirirwa umusezeranya urukundo mubwire mwibere incuti bisanzwe hanyuma nibyo ukora byose no kumwitwaraho kose mubikore mu buryo buri nomo utababaza amaranga mutima kuko ibi byose nibyo birangira bigenze gutya urumva no musore wo mu kereka gicumbi wikorera agakazi ko mu rugo yize umwana w'umukobwa n'umukobwa nawe mwizeza akamukunda nyamara atamukunda ino nkuru ndaza kwikurikirana nze kumenya icyabitewe n'umukobwa turaza kumenya icyakurikiyeho hanyuma twumve n'icyo bivuga ese amafaranga 300 yamuhayeyo yamuhaye binyuze mu yenzira byagenze gute ese yamajije iki kuki yamukatiye wasanga arafite undi yikundira kuko 90% abakobwa bayimukira abahungu ubusanga aramukurikiranya amafaranga cyangwa se akamwemerera urukundo azi ko ari ibintu bisanzwe abahungu nabo gasanga gifitiye urukundo rwanyarwo ntago ari imwe by'agahararo ntago ari byo kuvuga ngo nukuteye neza cyangwa urasa neza ahubwo we yakunze n'umutima we wose yarangiza akamuhemukira ibi nabyo tuzabicukumbura neza wowe icyo usabwa ni ugukora subscribe urakanda kuri ano magambo ari imbere y'izina On Time TV niba utarayakanda wa leta zakamenyetso kimwe nakugakandeho aho wibereye mu rugo mu kazi no mu zindi gahunda zisanzwe amakuru nzajya nkuzanira n'ibigano bigiye bitandukanye urajya mu bambere bakira notification muri iyi minsi dufite ikibazo cy'abasore n'inkumi badashaka gushaka ibi byose biri guterwa n'ibikomere by'ibyo bahuriyemo mu rukundo icya mbere wenda yakundanye n'umusore aramwizera wa mbere aramuhemukira aramutarigendera yikundira abandi bwa kabiri haza undi aravuga ati reka nishumbushe wenda nawe araza aramuhemukira mu buryo bumwe cyangwa se ubundi niyo amubera umwana mwiza bwa gatatu bwa kane akahita afata icyo cyemezo abasore nabo nuko bimeze urasanga nawe yaragiye mu rukundo mbere y'igihe akagenda akizera umwana w'umukobwa akizera umukobwa wa mbere akamuta akagenda akizera wa kabiri akagira gutse ibyo ni ibintu bisanzwe bikonda kubaho none y'ikibabaje na depression tuvuga mu rukundo yageze mu bana batoya aba bana b'imyaka 15 17 ubusanga bishuye mu nkundo za hato na hato bakundana n'abasore babaruta abahungu nabo bakundana n'abakobwa babaruta ukaje ubyizeza ariko igikunda kubo cyane n'abana b'abakobwa mwabakobwa mwitonde mwitondera ababwira ko bakunda si buri wese ukubwiye ko agukunda kukagukunze hari n'ubukeneye kugukoresha amara kugukoresha akakujugunya none se uri kumbwira umuntu wenda afite imyaka 30 ufite imyaka 15 17 eh afite akazi keza agenda muri iyo modoka afite iyo nzi ye urumva akeneye kubana nawe wowe ukiri ku ntebe y'ishuri aho muri secondaire menya ubwenge garuka va muri ibyo ngibyo akeneye kugukoresha amara kugukoresha akaguta usanga utwana tw'udukobwa tukiri mu myaka miteya depression yatwishe umwana aramaze gukora divorce zirenga 15 ababyeyi nibabizi umwana ahora yigunza ahora babaye yirirwa yandika kuri social media ngo abahungu bose nimwe byo babyatewe n'iki n'ukujya mu rukundo utabanje gushishoza ngo urebe imbere uvuge ngo ese uyu muntu koko urukundo tugiye kujyamo rugamije iki n'urukundo rwanyarwo n'urukundo rw'Iran n'urukundo rufite ejo hazaza aya ibyo ngibyo naga ari byo rwose mushire mu bwenge ubirebe urebe uvuge ngo uyu muntu kansabye urukundo uyu muntu duhuriye kuki duhoje iki arashaka iki nubona wabishobora ntago nkubujije ariko ni inama nabagiraga ibi byose navugaga nge ndavuga si mvura nawe nashoboye gusimbuka nkandagiramo ariko nyamuneka aka kantu tukirinde nizere ko mbagira inama rero namwe turagenda tuganira mu bitekerezo byanyu uramutse ushaka ko tugirana ikiganiro wamamagara kuri 0785 9978 74 uramutse ufite inkuru ibitekerezo cyangwa se n'ibindi byose byubaka umuryango nyarwanda ushaka kugeza ku bantu njyewe nago nkorana n'abantu batukana abantu bibasira abandi abantu bakoresha imvugo nyandagazi cyangwa se bavuga ibihuha oya nyene abantu bavuga ibyubaka umuryango nyarwanda umuryango mugari nyarwanda bavuga ibyubaka igihugu niyo mahame ya On Time TV no gukora ibigendanye nibyo abanyarwanda bakeneye kandi byiza byubaka bibaganisha ku iterambere ndabakunda cyane rero mukomeze mugire ibihe byiza muryoherwa n'amakuru n'ibigano byinshi byiza nkomeje kugenda mbategurira ari nako mbabwira ko
mu minsi ya vuba mu minsi yashize twasubitse ibisakuzo twe twabagejejeho ibisakuzo 50 ako tubabwira ko dufite ibisakuzo bigera kuri 300 dushaka gusakuza bikarangira umuvandimwe Adrien nagahari ariko muri no minsi araba yagarutse kuri kamera ngenda hari rero ndabambageza makuru nibigano byinshi byiza bigiye bitandukanye biri kugenda bivugwa hirya no hino mukomeze rero muhahe muronke mugira ibihe byiza n'Imana ikomeze we mu ruhande rwanyu bakobwa mwirindaga kunguka abasore n'inkumi hanyuma mukunda n'urukundo ruramba urukundo rufite intego mwambike ikamba ababyeyi muheshishema n'imiryango muheshishema inshuti y'abavandimwe n'ababyeyi yewe munadutumire tubatahira ubukwe mugire ibihe byiza ndabakunda cyane ni Sebastian Lovas Kamakawa on Time TV twari turi ku makuru adasanzwe ari kuvugwa hirya no hino aho tuhagarukaga ku makuru y'ibyabereye mu karere ka Gicumbi ndabakunda cyane rero Imana ibane na God bless.